Shalom, shalom. Ubuntu bw'umwami Yesu bubane namwe aho muri hose. Kubw'ineza ye n'imbabazi ze n'urukundo rwe rutarondoreka yadukunze. Twabonye ko tutariho ku bwacu ahubwo turi kuri uwo, turiho ku bw'uwo wadukunze akanatuzukira. Ibyo bishatse kuvuga ko tutari twenyine, twiyunze nawe, turi umwe nawe. Ubuzima bwe nibwo bwacu, ubwe nibwo ubwacu, nibwo bwe bwazimiriye mu bwe. Kubw'ibyo twahindutse ibiremwa bidasanzwe, icyo yita ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo babe abariho be gukomeza kubaho ku bwabo. So ntitukiriho nkatwe gutya, turi abantu batangaje kandi badasanzwe, kuko Imana yabonye ubuturo bwayo muri bo Kristo, natwe turi umwe. Icyari cyo nicyo turi, iki cyafite nicyo dufite. Uru ni urukundo rw'Imana. Paulo yavugaga ngo rwamurenze ruduhata. Nicyo gituma avuga ku murongo wa 16 ngo nicyo gituma mu Bakorinto ba kabiri igice cya 5 umurongo wa 16 nicyo gituma uhereye none tutazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza. Urumva umuntu wamaze guhinduka gutyo, umuntu wamaze kuba mushya, aravuga kumutekereza ukurikije amasekuruza na makosa. Ngo nubwo ariko twatekerezaga Kristo, ariko noneho ntitugikurikiza, ntitukimutekereza gutyo. So Paulo yerekana ikibazo cyari gihari n'uburyo cyakemutse. Ikibazo cyari gihari, tware turebera abantu, uyu munsi biracyakorwa, turebera abantu mu bisekuruza byabo. Turebera abantu mu bisekuruza byabo mu nkomoko yabo ya mbere. Ubwo muri make ari kuvuga ngo icyo gihe twaba tutarayishyurirwa ko umunsi umwe yapfuye, ariko bose bapfuye. Kuko umunsi bapfuye hari icyabaye, bose barapfuye. Noneho kugira ngo abariho bekomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babereho uwabapfiriye akanabazukira. Iki ni ikintu rero gikomeye. Aravuga ngo iyo twe duhishuriwe ibi, dutangira kureba umuntu wese tudakurikiza amasekuruza, dutangira kumubona nk'umuntu Imana yakunze, nk'umuntu urimo zahabu y'Imana, nk'umuntu urimo diyama, nk'umuntu ufite iby'agaciro muri we. Dutangira kubona umuntu wese nk'uw'agaciro, wenda ntabizi, wenda ntabisobanukiwe, wenda ntarabimenya, ariko nibikuraho ko nawe yapfiriwe kandi yapfanye na Kristo. Ariko iyo reality uko kuri ntarakumenya. Gusa aravuga ngo abakumenye, nicyo gituma yereye none tutagira, tutazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza. Muri make Paul ari kuvuga ibintu bibiri. Cya mbere, twe twarenze urwego rwo kwibona dukurikije amasekuruza. Twageze ku rwego rwawo n'abandi tutakibareba dukurikije amasekuruza. Urumva ibyo bintu bibiri. Icya mbere, wowe urenga urwego rwo kwireba ukurikije amasekuruza. Uracyafite ikibazo cyo kwireba ukurikije amasekuruza, nk'aho watigeze haba urupfu rukomatanye rwahitanye byose. Nguko kukira byose na karandi n'ibindi byose, ibyo byose biburi gwirengera. Kuko iki, kuko ari kuvuga ngo igiye yapfuye tugapfana, ntabwo dukwiye kongera kwibona dukurikije amasekuruza, kugize kuruza cyacu cyahise gihindurwa. Si gisekuruza cyacu cyarimutse ku buryo tutakimucya mbere. Pore kuvuga nicyo gituma, kuko uyu ni umwanzuro. Ntabwo utangira ni interuro cyangwa ikigisha uvuga ngo nicyo gituma. Hari ibyo yavuze mbere, ari byo twasobanuye. Twanavuze mu minsi ishize. Nicyo gituma uhereye none tutazagira ubwo dutekereza dukurikije amasekuruza. So gutekereza ukurikije amasekuruza abantu ni ukwigabanyiriza urwego wanu rwo kubafasha, kubatabara, kubagirira neza, kugira icyo ukora. Kubera iki? Ntabwo uba ubibonamo. Ngo nubwo ariko twatekerezaga Kristo, urumva na Kristo mbere nuko yatekerezwaga. Kristo ukurikije amasekuruza. So Christ after the flesh. In fact, iri jambo ni flesh. Ntabwo dukwiye kureba abantu dukurikije flesh, dukurikije ibya kamere. Ngo kubera iki? Na Kristo nuko twamubonaga, twateza Kristo mu buryo bw'umubiri nk'uko intumwa zamubonye bwa mbere. Kristo aza guhishurwa mu buryo bwihariye kwa Paul, bituma atongera kumubona nka Kristo w'umubiri cyangwa w'igisekuruza cy'Abayahudi. No, abona Kristo wahishuriwe uri muri bose at the same time. Kuko nta kuntu wabona kumwe yapfuye bose bagapfa, mu gihe intumwa zabonye ko Yesu apfuye ziranataka. Urugero, abari bari hasi aho bararira, Yesu arabwira ati mwirire n'abana banyu.
ibyo ndi gukora hano mushaka kuba mutabyumva. Intumwa zo zari zahunze babona ku musaraba bagize ngo apfuye wenyine. Paul aravuga no, cyagiye apfa ku musaraba twese twarapfuye ku bw'ibyo. Uyu Kristo arenze amasekuruza, uyu Kristo arenze ubwoko bumwe bw'Abayuda. Nicyo gituma tutakimutekereza gutyo nk'umuyahudi, no, tumutekereza mu buryo bw'umwuka, nk'umuntu umwe waje kugira ngo bose bakire. So umwe yarapfuye bose barapfa, bose nicyo Paul ari kuvuga, yahishuriye ku musaraba. Ngo natwe nitukimutekereza dutyo. Reba icyo avuga ku murongo wa 17 uzwi cyane nawe. Aravuga ngo umuntu wese noneho iyo ari muri Kristo, iri jambo ndagira ngo ritindeho muri Kristo ntabwo ari ahantu hasanzwe. Ko nuvuga ngo umuntu wese ngo iyo ari muri Kristo, Yesu ushaka kuripfobya wumve avuze muri, bagufashe bakakujugunya muri frigo, niki cyakubaho? Kuko iyo uri iruhande rwayo wavuga frigo wica ujwemo muri freezer kwanza, kandi yakonja kurusha hano, cyangwa icyumba gishyushye gikonje byagenda bite, nibwo wakumva icyo bivuze kuba muri. Kuko iyo ubyumvira hanze uba wumva ari ibisanzwe. Iyo ushyize ikintu muri frigo kigakonje, uzajyemo uraremo, nibwo uzumva ibyo ari byo. Uraye hanze byonyine hari imbeho, nibwo wumva itandukanizo ryo kurara hanze no kurara mu nzu wiyoroshe mu cyumba cyawe, mashuka meza, ibintu byose ari amahoro muri couvrir. Hari itandukanizo ryo kuba muri no kuba hanze. Saravuga ngo noneho iyo umuntu wese yari muri, iyo arekonesheje kari muri, iyo amenye ko ari muri. Iri jambo muri rero ni ikintu cyose, ni byose. Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu, abari kiremwa gishya, abari icyaremwa gishya, new creation. Yakiburiye amagambo aravuga ngo tukite iki se, tumwite iki? Ntakiri umuntu usanzwe, ntakigiri. Ntiwamushakira muri za nkomoko za mbere, ntabwo wamurebera mu masekuruza, no. Tumwite iki? Ni ikiremwa gishya, a new creation, a new creature. Si urupfu rwa Kristo rwari rufite intego yo kubyara icyaremwa gishya mu muzuko. So iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ari muzima uyu munsi, bivuze ngo warapfuye uzukana nawe, bityo uri icyaremwe gishya. So urupfu rwa Kristo rwari rukomatanyo, rwari rufite intego yo kubyara icyaremwe gishya. Niyo mpamvu rutari urw'umubabaro, ahubwo hari ibyishimo byinshi Imana yari ifite mu cyari kigiye kuva mu rupfu rwe. Iyo umuntu ari muri Kristo ibintu biba bihindutse. Uzarare hanze imbeho ari yose cyangwa imvura iri kugwa, hanyuma nunda aryame mu nzu isakaye neza nta kibazo ifite, noneho umunsi ukurikiraho musohoke muvuge muganire itandukanizo ryo kuba mu nzu no kuba hanze. You know, cause ari igihe abantu batabona idifference ritandukanirizo, hari itandukanizo ryo kuba muri no kuba hanze. Si ibintu uri kubyumvira hanze uravugutse ushatse kuvuga iki, ibi bintu kandi amasekuruza kandi ariho nkomoka, ubu se ushatse kuvuga ko bitangurikira? Yego, iyo uri muri Kristo, iyo uri mu nzu ntabwo unyagirwa. Simple. Iyo uri hanze uranyagirwa, nta inyigisho zose zigutwara hanze ya Kristo zizatuma unyagirwa. Imvura igwa izakunyagira. Simple. Karande zizagukurikirana uko ubishaka rwose, nakubwira zizagukurikirana iminsi yose yo kubaho kwawe, kugeza igihe uvumbuye icyo bita kuba muri Kristo, ko ufungura urugi, niwe rembo rizima ryadufunguriwe tukinjira. Iyo twinjiye imvura ibibujijwe kwinjira idukurikirana muri iyo nzu nshya y'igitangaza. Bibiri tubwira umuntu wubatse ku rufatiro, inzu ebyiri, imwe yubatse ku musenyi, indi yubatswe yubakwa ku rutare. Iyubatswe ku rutare imvura yaguye, yego, niki cyamubayeho? Ntacyabaye. Nothing happened. Imvura se byayibuje kugwa, yaraguye. Imiyaga yarahuke, yego yarahuke. Yamutwaye iki? Ntacyo. Ariko reba yubatse ku musenyi, ngo kugwa kwayo kwabaye kunini. You see, ntabwo uhuza umuntu wubatse ku rutare n'umuntu wubatse ku musenyi, ni ibintu bibiri bitandukanye. So nicyo gituma ndi kubwira ngo ntabwo uhuza kuba hanze ya Kristo no kuba muri Kristo, bihindura byose. Nicyo gituma uyu mwanditsi ariko tubwira ati nimukanguka muzamenya yuko muri ibyaremwe bishya. Kandi ngo ibyo bivuze iki? Ko ibya kera biba bishize. My man, refuse. Byange, icara ubyange, uvuge uti ibi bintu ndabyanze, kuko menye ko ndi muri Kristo Yesu. Ibya kera biba bishize.
nta nubwo ari n'isezerano no ni ihame, it's a statement of fact. Biba bishize ntabwo biteganya, biba bishize. Rekonesa kuri muri Kristo Yesu, dore byose, dore si itegereze amaso yawe naho mukubirebe ko byose biba bihindutse bishya. Si umuntu wese yari muri Kristo Yesu aba ari icyari mu gishya, ibya kera biba bishize. Uzi ibyo ari kuvuga, isi nshya itatangira, isi nshya ibitangiye, dore byose biba bihindutse bishya. Biki? Ubuzima bushya, a new world, a new earth. Nicyo gituma muri Kristo Yesu ari Yerusalemu nshya, nicyo gituma muri Kristo Yesu ari isi nshya n'ijuru rishya, nicyo gituma muri Kristo Yesu Adamu wa nyuma, Adamu wa mbere yangije isi ya mbere n'ijuru ryawo, Adamu wa kabiri atunganya ijuru ryawo n'isi ya mbere. Yarabizinze nk'urupapuro ku musaraba mu rupfu rwe, cyagiye ataka ngo byose birarangiye. My umurimo wa Yesu urihagije 100%. Icyabaye ku bantu ntibabimenye. Ibi nibyo ari kuvuga ngo urugu ni urukundo rw'Imana, urukundo rwadukijije bya kera, rwaduhuje n'Imana. Rwatugize umwe nawe. Urukundo rwa Kristo ruraduhata, kuko twemejwe ko umwe yapfuye bose bagapfa. Urukundo rwa Kristo rurimo ruhishurwa hano. Noneho barangije batangira kubaho, ntibabaho ku bwabo, ahubwo babaho ku bwoba bakunze akabapfiye. Hanyuma akavuga ngo iki? Akavuga ngo nicyo gituma rero tutazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza. Nubwo ariko twatekerezaga Kristo, ntabwo Kristo tugikwiye kumutekereza dukurikije amasekuruza. Dukwiye kumwitegereza nka Kristo wahishuwe, n'abandi bikadukiza n'abandi kubabona gutyo, tubabone nk'abantu bakunzwe n'Imana kandi hari agaciro muri bo. Kandi umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, ibya kera biba bishize. Look, amaso yawe nafunguke, urukundo yadukunze ngo rudukize ibya kera, ngo kandi rugahindura ibintu byose kuba bishya. Urukundo ruhindura ibintu byose kuba bishya. Ibi byose ari kwerekana kugira ngo wijurwe uburyo wakunze. Uri mushya, we ni wiyita uwa kera. Birabujijwe rwose, birabujijwe ko ibya kera bibaho ku buzima bwawe. Birabujijwe. Kubera iki? Uri muri Kristo. In a place, ahantu hatangaje, inzu wahungiyemo, inzu wicayemo, umudugudu urimo, umudugudu wicayemo, umudugudu ukoreramo, ubwami bushya ukoreramo, ubwami bw'igitangaza. Uzi impamvu avuga ngo urukundo rukuraho ubwoba bwose? Ngaho urukundo wakunze, wakunzwe, rwatwinjijwe, rwakwinjije muri Kristo. Naho muri Kristo niho hari safe, urarinzwe, umeze neza. Naravuga ngo ubwoba ufite bwaba buturukaye. Uri kubibona? Urukundo ruduhishurira ko twinjijwe muri Kristo. Noneho twamara kubibona tugahita tuvumbura ko nta mpamvu ihari n'imwe yadutera ubwoba, kubera iki? Ko turi muri uwo. Kandi iyo twinjiye mu nzu, imvura ya miyaga iguma hanze, ntiyinjira, nishobora gutobora ngo yinjiraho. So ntacyo waba. Intwaro ngo zacuriwe kukurwanya ngo ibikwataka, ibyo bintu byose iyo urekonesheje gusa kuri muri Kristo Yesu, kikaba imyumvire yawe, ntacyo uba. Ubwoba bwose burashira, ahubwo ugirira imbabazi. Ugutera ubwoba n'ikigutera ubwoba. Shalom, shalom. Data wa munzururu tamagamba vugwa rusobanurwa n'ibisingizo byiza bishobora guhimbwa, inyandiko nziza nizarovuga neza ukorori ntirushingira wahugu narugaburirwa buri munsi. Kambikwa
Agendera mu bishashi bikoma.